Bashimiye ko muduteze amatwi. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu ubusambo bwadutse mu bantu ndetse ubu ngubu ubusambo bukaba bukomeje kwiyongera. Kera iyo wajyaga gusura Godfrey wageragayo yinikije inka, igihe arimo gukama ahumuje inka ya mbere akakuzanira aho wari wicaye ku rubaraza ukamubwira ngo zirakamwa cyangwa zingana nyirazo. Ariko ubu ngubu siko bimeze. Iyo ugiye kwa Godfrey ugasanga arimo arakama akakuzanira uhita ukubita ku munwa ntacyo witayeho. Nguko uko ubusambo bwaje. Ushobora kuba waravutse isukari ikiro kigura 2.5 ubu kikaba kigeze ku 1900, kikaba cyari kubye inshuro 16 zose. Byatangiye bite? Ni gute twisanze aha hantu? Nguko uko twisanze aha hantu byatangiye ubwo wajyaga ujya gusura umuntu akakwirukankana ngo waje gushukura cyangwa se waje kumuburiza abana umutekano. Ni gute twisanze aha hantu? Iyo wajyaga gusura runaka wageragayo ukumva utakifuza gutaha cyangwa se ukumva utataha, ndetse kugera n'aho iwanyu bazaga kugutarura wanze gutaha. Kubera iki? Urugomo. Ariko ibyo byose birasa nk'ibyacitse. Isi yose ihugiye ku ikoranabuhanga, ndetse n'iyo ugiye gusura umuntu usanga yaguteye umugongo yibereye ku ikoranabuhanga cyangwa se yibereye kuri mudasobwa ye ari kwirebera ibirimo gucaracara ku mbuga nkoranyambaga. Ni gute twisanze aha hantu? Abenshi ntibajya kure yo kuvuga ngo ubu umuntu bwashize mu bantu ndetse n'inshuti zarashize, hasigaye mbarwa ndetse na babandi witaga inshuti cyangwa se abavandimwe ubu babaye inshuti z'ikoranabuhanga cyangwa se za mudasobwa ku isi hose. Ni gute twisanze muri ibi bintu? Ndagira ngo wumve neza aka kantu witonze. Ubwo wajyaga ujya gusura Godfrey akaguha inshyushyu ukamubwira ngo zingana nyirazo, nuko wabaga uvuye mu rugo nawe uyinyweye. Ariko wagerayo yaguha inshyushyu ye ukamubwira ngo zirakamwa cyangwa zingana nyirazo. Ariko ubu ngubu siko bimeze. Iyo ukamye litiro 2 cyangwa se ukabona umukamo ungana nka litiro 2 mu nka yawe wiyororeye, uba wabaze ko wabonye amafaranga 1000. Amafaranga 1000 nuyagabanya n'ikiro cy'isukari cy'iyo minsi uraza gusanga harimo ibiro 4. None ubu ngubu harimo inusu y'isukari. Ni gute twisanze aha? Teknolojia. Wajyaga gusura umuntu akaguha impamba ngo genda nugera mu nzira ugure bombo, ariko ubu ngubu ukaba ujya kumusura yaguherekeza yagera mu nzira ngo ngaho genda ntayize runaka. Ariko ubu ngubu akaba atari ko byakabaye bikigenda cyangwa se byakabaye bigenda. Ni gute twisanze muri ibi bintu? Ubu ngubu usigaye ujya gukorera umuntu ukamuha ingurane ingana n'amasaha 12 ku munsi akaguhemba amafaranga 3000. Wayagabanya n'umunsi wose ugasanga urimo urakorera amafaranga 270 ku isaha. Ariko ibyo byose ukabirengaho ukabyirengagiza utitaye ko urimo gukorera amafaranga 270 ku isaha ukigurana amasaha 12. Ikiro cy'ibirayi kigeze kuri 650. Ubwo urumva amasaha 12 uyakoreramo ibiro 3.5 by'ibirayi. Ubwo iyo bitarenze kuri ibyo ugakorera amasaha 12 ukayakoreramo ibiro 3 by'ibirayi, mu rugo wajya kurya ukarya ibiro 2.5. Bishatse kuvuga ko nibura ayo ukorera ku munsi ataguhaza, ahubwo ubayeho ku bugenge. Ni gute twisanze muri ibi bintu? Nimba usigaye ujya gukorera amafaranga 270 ku isaha, ubwo bivuze ko kugira ngo ubashe kubona amafaranga uzishyura inzu cyangwa se uzaguramo umwenda n'ipantaro bizagutwara igihe cy'amezi 3 kugeza mu minsi 90 bihwanye n'amezi 3. Ese muri ya mezi 3 uzaba utajya utanywa cyangwa se uzaba utagura amayinite cyangwa se uzaba utagura megabyte ngo ujye kuri iryo koranabuhanga, ujye kuri iyo interineti nk'uko tubona isi ya none? Ntabwo bishoboka. Igisubizo ni oya. Igisubizo mu gihe ari hoya uzajya wemera ukore ubucakara cyangwa se ukore icyitwa nk'itoteza mu kazi ka buri munsi ukora kugira ngo ukunde uhabwe ingurane y'amasaha watanze 12. Ubwo ni amafaranga 270 ku isaha, ndetse wanareba nabi ya mafaranga niyo uba uri buryemo saa sita kugira ngo ubashe kubona ko umunsi wawe ukomeza.
cyangwa se isaha zawe zakicuma ukaza gusoza cya kiraka wahawe kugira ngo urebe ko hari icyo wageraho. Ese nidusanga ko saa sita uba wariye amafaranga 1000 wakoreye 3000 mu munsi ugizwe n'amasaha 12, uraza gutahana inote ya 2. Nugera mu rugo urakenera kurya ndetse uraza kugenda ufate ya mafaranga 2000 aba ari ujya guhahishamo. Bitarenze kuri ibyo urajya guhaha amakara, uhahe ibirayi cyangwa se uhahe kawunga n'ibindi byose bigiye bisanzwe ukoresha mu rugo. Nujya kwikanga urasanga usigaranye amafaranga 200 cyangwa 100 wakoreye mu isaha, ukaba uyakoresheje mu gihe kitarenze iminota 30. Ni gute twisanze ahantu? Nshimiye ko mudahwema kunyumva ndetse nawe wakanze subscribe kugira ngo tujye tubana muri izi nkuru cyangwa se mu biganiro byacu bya buri munsi. Ndagushimiye.